kubasuhuza, nejejwe no kubana namwe mwese, mbifurije amahoro ava ku Uwiteka Imana, aho turi kumwe nanone uyu munsi. Mbahaye ikaze, ndi kumwe n'umushumba mukuru w'itorero Paparum, nongeye kubasuhuza mwese abari mu mujyi wa Kigali, abari mu majyaruguru y'u Rwanda, abari mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, abari hirya no hino bitandukanye muri Afurika, ku migabane yose y'isi. Turabasuhuje, turabakiriye kandi tubahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza, umwanya udasanzwe, umwanya w'agaciro. Uyu munsi w'icyumweru itariki 13 ukwezi kwa 12, ukwezi turimo gusoza umwaka 2020. Uyu munsi dufite ubutumwa bwihariye, ubutumwa bukomeye kandi ubutumwa buhumuriza. Tuzanye ijambo rivuga ngo humura uzanesha. Iri ni ijambo rizanye ihumure, ijambo rihumuriza. Twizeye ko ntawe uri busigare uko yari ari. Nizeye ko kandi ufite ibyiringiro ko umuntu wese uri bugerwaho n'ubutumwa hari icyo Imana ije kumukorera kandi Imana ije kumutabara. Aho turi kumwe mwese rero ku mbuga zitandukanye za Paparum International Ministries, tubafurije umugisha w'Imana no kugirwa neza n'Uwiteka Imana. Reka mbere ya byose twongere twiragize Uwiteka Imana mu isengesho, dusabe kugira ngo imbaraga zisumba byose zibane natwe muri uyu mwanya. Uwiteka Mwami w'abami, Data nyaguhora ku ngoma, Imana ishobora byose, Imana y'amahoro, Imana y'imbabazi, Imana y'ubuntu bwinshi, tunejejwe n'uyu munsi wongeye kuturemera, uyu munsi udasanzwe, uyu munsi wongeye kuza kuganira n'ubwoko bwawe kugira ngo utugaruremo ibyiringiro, kugira ngo abari bahangayitse, abari batangiye kwiheba, twibuke ko hari Imana ijya ihindura kandi ikongera igakomeza abayo. Muri iri jambo Data utugeneye uyu munsi, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rirakomeza, ijambo ryawe niryo rizana ihumure. Turasenze ngo rikore icyo ryagambiriye gukora. Ijambo ryawe rivuga neza ngo nk'uko imvura itamanuka ngo isubireyo idatuheje ubutaka, niko n'ijambo ryawe ridashobora kumanuka ngo risubireyo ridakoze icyo wagambiriye. Twizeye ko iri jambo hari icyo rigiye gukora kuri buri wese uri bubyumve. Twizeye ko iri jambo hari icyo rihindura kandi ibyuma gishya gikomeye kuri buri wese uri burikurikire n'uzaryumva mu bihe biri imbere. Ndakwinginze Mwami w'abami kandi ndakwemereye uyu mwanya ungire igikoresho cyawe, umukoreshe. Ndakwemereye, ndaje ngo Data Mwami Imana ungire umuyoboro uhumuriza benshi, ukomeza benshi kandi ushyigikira benshi. Uyu mwanya rero ube umwanya wo kugira ngo ukuboko kwawe no gukora kwawe bigaragare hagati muri twe, mu izina risumba andi mazina ya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Uyu mwanya Imana yashyize ku mutima ngo tuganire ijambo ry'ihumure rivuga ngo humura uzanesha. Muri ubu buzima duhura na byinshi, duhura n'intambara nyinshi, duhura n'ibitero byinshi, duhura n'ibiduhungabanya byinshi. Uko duhuye nabyo hari uburyo tubyifatamo, hari uburyo tubyitwaramo,
hari uburyo turwana tukirwanirira kugira ngo turebe ko twasohoka muri izo ntambara duhura nazo. Nibyo koko igihe cyose tukiri kuri iyi si tuba dufashe igihe mu ntambara, ariko si izo ntambara turimo, izo ntambara duhura nazo, izo ntambara zidutera igihe cyose, tubyitwaramo dute? Ese dufite ibihe byiringiro byo gutsinda? Ariko ndagira ngo mbwire buri wese turi kumwe aka kanya, sinzi urugamba uriho, sinzi intambara uriho, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uko byaba bimeze kose, hari ubutsinzi imbere yawe, hari ubutsinzi Uwiteka akuzaniye, hari ubutsinzi Uwiteka azanye mu ruhande rwawe. Urasabwa kumwizera, urasabwa kwegera Uwiteka Imana, urasabwa gutakambira Imana, urasabwa kwereka Uwiteka intambara urimo, ubundi ukihagararira Uwiteka akakurwanirira izi ntambara. Iki ni igihe turimo guhura n'intambara nyinshi zikomeye, intambara z'uburwayi busanzwe, intambara zidura z'ibyorezo, z'ubukene, ibyorezo twahuye nabyo. Hari icyorezo cya COVID-19 twahuye nacyo muri uyu mwaka, cyaje ari icyorezo kidasanzwe, gitera isi yose, gihungabanya isi yose. Ibyo byose ni ibitwereka ko nta kidashoboka igihe tukiri kuri iyi si, ariko abizera Imana, abafite Imana mu mitima yabo, abafite ibyiringiro no gushikamiza imitima yabo ku Mana, abo dufite ibyiringiro ko tuzatsinda ibyo twahura nabyo byose. Icyo mbasaba ndetse ngo ntihazagire ikigukura ku Mana, bwaba ubukene, bwaba uburwayi. Ese ibyo byose byagukora ku Mana? Oya. Ndagushishikariza uyu munsi, ndakubwira ngo Imana yavugana nawe, wowe ukurikira ijambo ngo hindukira, uce bugufi, ushaka Uwiteka Imana, Uwiteka aje kugutabara. Buriya ibikura umutima ni byinshi, ariko nta cyagukura umutima utakimenye. Hari amakuru ubanza guhura nayo, hari amakuru umenya. Amakuru mabi rero akura umutima, ariko nanone amakuru mabi yari akwiye kuguha gutekereza inzira n'uburyo ukwiye kwitwara kugira ngo uhangane n'ibyo bihe ugezemo. Amakuru mabi ntabwo akwiye gutuma duheranwa n'agahinda ngo tuzamure amaboko twemere ko twatsinzwe. Ndabwira wewe uri kunkurikira muri aka kanya ngo ayo makuru wumvise yakugezeho, ayo makuru aho yaturutse hose agatuma wiheba ubona ko birangiye, ndagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro. Amakuru mabi wumvise yarakwiye gutuma ufata ingamba no gutekereza igikwiye gukorwa. Ndagira ngo aka kanya ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Esiteri niryo tugiye kureba muri aka kanya. Iri jambo ribi ryawe, iri jambo ribi ryanjye, kandi iri jambo ndasenga ngo rigire icyo risiga rikoze ku buzima bwawe. Muri Esiteri igice cya 3 umurongo waho wa 8 kugeza ku murongo wa 11, ngo hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati, hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose, amategeko yabwo ntahura n'ay'ayandi mahanga, kandi ntibumvira amategeko y'umwami. Nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. Umwami nabishima iteka ricibwe, baryandike ko barimburwa. Nanjye nzatanga italanto z'ifeza inzovu
nzihe abanyabintu b'umwami bazishyire mu bubiko bwe. nuko umwami yambura impeta ku rutoki ayiha Hamani mwene Hamedata Umwagagi, umwanzi w'Abayuda. Umwami abwira Hamani ati ifeza uzihamanire, kandi ubwo bwoko ndabuguhaye ubugire uko ushaka. Hamani yangaga Abayuda. Hamani yegera umwami ajyana inkuru y'ukuntu hari ubwoko bwagomeye umwami, ariko nta kindi kibakwiye atari ugukurwaho, atari ukwicwa. Ayo makuru umwami arayashyikira, iteka riracibwa, aravuga ati abo bantu ndabakugabije, ubagenza uko ushaka. Ayo yari amakuru yo kwicisha ubwoko bw'Imana, yari amakuru yo kwicisha Abayuda. Nawe hari amakuru ahari aza yo kugucisha umutwe, haba mu kazi, haba mu buzima busanzwe, haba mu buzima unyuramo. Hari amakuru adasanzwe, hari n'amakuru ushobora kwakira y'uburwayi, kugira ati uburwayi ntibugusiga birarangiye. Hari amakuru menshi twakira, ayo makuru akaza aravuga ngo abangaba nta kindi kibakwiriye kitari ugupfa. Ndatanya mubwira ngo habaho kumenya amakuru, ariko hari ikikwiye gukorwa igihe amakuru yamenyekanye. Kumenya amakuru ukomeje ku gice cya 4, ngo nuko Moridekayi ku murongo wa mbere amenye ibibaye, ibigunira, amenye ibibaye, ashishimura imyambaro ye, yambara ibigunira, yitera ivu, arasohoka ajya mu mirwa hagati, araboroga, ataka ijwi rirenga ry'umubabaro, ajya imbere y'irembo ry'umwami, kuko ari ntawabashaga kurinyuramo yambaye ibigunyira. Kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka by'umwami byageraga, habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda, bakiyiriza ubusa, bakarira, bakaboroga, kandi benshi muri bo biryamiraga hasi ku bigunira no mu ivu. Amakuru Moridekayi arayamenya, amakuru y'uko batanzwe y'uko bagiye kwicwa, amakuru agera kuri Moridekayi. Hari uko bari basanzwe bitwara iyo bahuraga n'ibihe by'ibibazo, hari uko bari basanzwe igihe bahuraga n'ibigeragezo. Icyo gihe Moridekayi nawe yitwaye nk'uko nguko, yitwaye muri ubwo buryo, yabigenje atyo, ngo yambara ibigunira, ajya mu gihe cy'umubabaro, ariko nta kindi yari afite ari bukore. Arareba Moridekayi abona nta garuriro umwami yabatanze, ayo makuru arayamenya. Uko yambaraga ibigunira, uko byagenze rwose, iyo nkuru tukomeje kuyikurikira, hari umwamikazi Esiteri yaje kumenya uko Moridekayi, ibyo Moridekayi arimo uko byamugendekeye, atumaho ngo amenye neza nawe amakuru y'icyatumye yambara ibigunira, akaryama mu ivu, akaba ashaka kumenya amakuru. Moridekayi amutumaho, amubwira amakuru y'uko bimeze, amusaba ko nawe hari icyo yakora. Iyo ukurikiye amagambo hepfo, arakomeza aramubwira ati nyamara hari icyatumye uba muri uwo mwanya mu gihe nk'iki ngiki, hari icyatumye uba umwamikazi mu gihe nk'iki ngiki, atahari hari ukugira ngo ube uw'umumaro, ube watabara ubwoko bwawe Abayuda mu gihe nk'iki. Agejejweho aya makuru asabwa kugira icyo akora, ariko bene data, ngo hari inzitizi zatumaga adashobora muri icyo gihe kwegera umwami ngo yicumugire. Hari igihe uhura n'ibibazo n'icyo utekereza gukora, ahantu hose ugiye gutera intambwe ukabona hari inzitizi, ukabona hari igituma udashobora kugera aho hantu, ukabona hari n'ubundi igituma ikikubuza gukora n'ibyari bisanzwe wabonaga byatumaga wegera inyoroshyo kugira ngo unyure mu nzira zagufasha. Umwamikazi Esiteri amaze kumenya ayo makuru, atumaho Moridekayi amubwira ati uko biri kose
iki ntabwo ari igihe cyo kubona n'umwami, ntacyo nabikoraho, ntacyo nabafasha. ariko muri taramubwira ati uko biri kose ni iteka ryaciwe, kandi wibuke ko nawe uri umwe mu bacu ubwoko bwacu. yewe ibi bigiye kutubaho binawe bishobora no kutagusiga. Esiteri nawe abona ko ibintu bitoroshye, abona ko ibintu bikomeye, ariko hari imbaraga zikomeye, hari icyari gikomeye gishobora guhindura ibyo byose. hari inzira yashobokaga yo kugira ngo n'icyo batekereza gukora bibe byashoboka. iyo nzira nta yindi yari isigaye, yari iyo kwambaza Imana no gushaka Imana. Esiteri atumaho muri taramubwira ati mva rero nimufatanye nanjye dusenge, nanjye ngiye gufata iminsi 3 n'abaja banjye dusenge, dusabe Imana, dushake Imana, twegere Imana, maze Uwiteka Imana azatuyobora icyo tugiye gukora. Kwambaza Imana. Mu gice cya 4 cyaha twasomaga uhereye ku murongo wa 15 kugera ku murongo wa 17, ngo nuko Esiteri atuma kuri Moridekayi aramusubiza ati genda uteranye abayuda barishushanya bose, mwiyirize ubusa, munsabire, mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro, mutagira icyo murya cyangwa munywa, nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Moridekayi ahera ko aragenda abigenza uko Esiteri yamutegetse. aha yaramuramaje aravuga ati ariko mbere yuko negera umwami, yabari barahishuriwe ko hari Imana ishobora guhindura ibyo tubona twebwe n'abana b'abantu ko bidashoboka guhinduka. hari itegeko ryari ryaraciwe ry'imyifatire n'uko bagomba kwitwara, hari ibyari bigombaga kugenderwaho kugira ngo abonane n'umwami. ariko aravuga ati ibi ngibi kugira ngo bishoboke, kugira ngo ushobore gutunguka imbere y'umwami, numva afite icyizere ko anyakira ayo mabwiriza n'amategeko akayarengaho, ni uko dufata igihe tukegera Imana yacu tugasenga. afata igihe aravuga ati nanjye ngiye gusenga, n'abari hafi yanjye tujye gusenga. atuma ati namwe mufatanye n'abayuda barishushanya, twese dusenge, dusabe Imana, maze nzagenda negera Imana. aramaramaza aravuga ati uko biri kose nzagenda sanga umwami, ariko mbere yaho cyose nabanje gusenga. icyambere rero ari uko kumenya amakuru, ukamenya ayo makuru, uburemere bwayo n'uko ameze, naho yaturutse n'ubukana bwayo. ariko hari n'ikigomba gukorwa umaze kumenya amakuru. ntabwo ubaho ngaho ngo kurazerebra uhebera urwaje. hari icyo ukwiye gukora. icyo ukwiye gukora imbere ya byose, hejuru ya byose, ni ukwegera Imana, ni ugushaka Imana. ntabwo ibiteye ubwoba, ibiturwanya n'ibiduhiga tuzabura guhura nabyo, ariko dufite Imana iturwanirira, dufite Imana idutsindishiriza, dufite Imana iri hejuru ya byose. iyo niyo twiringira. ndavugana nawe uri mu bihe bikomeye uyu munsi, ndavugana nawe uri mu ntambara zitandukanye z'uburyo bwinshi, ariko ndakubwira ngo shaka Imana, egera Imana, shaka Imana iragutabara, shaka Imana irakugirira neza, yiteguye kugutabara. ndagira ngo wumve ko ukwiye guhaguruka ukagira icyo ukora, ukwiye guhaguruka ukagira icyo ukora. igikomeye cy'ibanze ni uguhaguruka ugashaka Imana. Esiteri amaze gusenga iyo minsi 3, amaze gusenga iyo minsi 3, yumva icyo Imana ivuganye nawe, aratinyuka, aragenda yegera umwami, aramubwira ati Imana imuha ubwenge, Imana imuha uburyo agomba kubivuga, ariko kandi feva y'Imana ari kuri we. Imana ari kumwe nawe kubera ko yaramaze igihe ayishaka isi. akigerayo ubuntu bw'Imana bwari bumugose, butuma yongera kugira igikundiro ku mwami. amutumye intoki aravuga ati ni iki wifuza, nagukorera iki, nakumarira iki, nagufasha iki. yari abibonye ko aje mu bihe bidasanzwe, yari abibonye ko akoze ibintu bidasanzwe. umwami ntabwo yakurikiye rya teka ryaciwe, ahubwo ubuntu bw'Imana bwari kuri Esiteri bwatumye umwami amubaza ati nakumarira iki. Esiteri ati niba nkugiriyeho ubuntu nyemerera. ariko
unyemerera mu mwanya ntegura igitaramo nzagutumiramo na Hamani. Imana imuha ubwenge uko agomba kubyitwara. Umwami ati ntacyo mbona, ibyo gusa ati ndabikwemereye. Ariko ndagira ngo nkubwire ukurikiye gusoma muri aya magambo uko ibihe byatambukaga, uko Esiteri yari atangiye gukomeza kumaramariza kugira ngo noneho agire icyo akongera kugira ngo ubwoko bwe butabarwe, ni nako na Hamani yakomeje kugira ate, yakomeje gukaza imbaraga none kugira ngo agere ku mugambi yari afite. Ariko Imana yari ifite inzira zo gutaha n'uburyo bwo gutabara abashaka. Esiteri yateye intambwe yegereye umwami. Umwami afite amakuru y'uko ari ubwoko bwamugomeye ariko ntaramenya neza abari bo. Esiteri igihe gitegura ibyo byose, Hamani, iyo dukomeje dusoma ibyanditswe, nibwo yaje kuba ari mu gikari cy'umwami, ariko ubwo Imana nayo yakomeje gukora umurimo mu buryo bwayo no mu ruhande rwayo. Hari ikintu gikomeye cyane Moridekayi yari yarakoreye umwami, ariko iki kintu cyari cyaribagiranye. Ariko mu gihe gikwiriye ubu nibwo icyo kintu cyongeye kwibukwa, kuko igihe nanone cyo gutabarwa Imana yari irimo kubitegura mu buryo bwayo. Ngo muri icyo gihe iryo joro Imana ibuza ibitotsi umwami, imwibutsa ko hari umuntu wigeze guhishura ko umwami yagambaniwe kandi agiye kwicwa. Cyari ikintu gikomeye cyane. Umwami ngo abura ibitotsi ijoro ryose, afata igitabo cy'ubucurabwenge asubiramo, aragenda arareba, aza kubona aho ibyo bintu biri, aho ibyo bintu byari byanditse. Arabaza ati ariko uyu muntu wakoze ibi hari icyo yagororewe? Ndagira ngo mbibutse bene data ngo uwo muntu wari warahishuye ibyo ko umwami yagambaniwe agiye kwicwa yari Moridekayi, wa wundi wari ku irembo ry'ubwami, wa wundi wari mu Bayuda bagomba kwicwa, wa wundi Hamani yashakaga kubanzirizaho. Uwo nguwo niwe Imana yashatse kongera kunyuzamo kwitabarwa kw'Abayuda bose. Umwami arabaza ati uyu muntu nimumushakire, hari icyo yaba yaragororewe? Bati uwo muntu yibera hariya ku irembo ry'ubwami ntacyo yagororewe. Bati ni Umuyuda yibera hariya. Ariko ubwo usanga Hamani nawe yaramaze kugera kuri rwa rwego rwa nyuma, yaragambiriye kugera ku mugambi we wo kwica Abayuda. Ndagira ngo uko bazamura ubukana bashaka kugirira nabi, uko ibyo byago bikomeza kukuzamukira, niko Imana irimo kugenda itegura inzira zo gutabarwa. Esiteri hari urwego yari amaze kugera atabara, ariko hari n'urwego Imana yari imaze gukora inyuza mu mwami kugira ngo gutabarwa kubwoko bwayo bugaragare. Dore ikintu cyarangaje muri icyo gihe, umwami amaze kumenya noneho n'uwo ari we n'uko byagenze, arabaza ati ariko nta muntu uri aha hafi ngo aze nganire nawe ngire icyo mvugana nawe? Batuye hari umugabo witwa Hamani ari hano hafi mu gikari. Imana yacishe imwe cyane. Umwami ati nimumuhamagare. Hamani araza rwose anezerwa cyane. Umwami aramubaza ati ariko ubundi mbwiza ukuri, wowe iyo ubireba ubona uwo umwami akunda yishimira akwiye kumukorera iki? Hamani nawe ngo kwiyumva ko yumvise ko nta wundi umutoni ku mwami, nta wundi umwami yaba abaririza gukorera ibyiza, nta wundi umwami yaba avuga atyo. Aravuga ati ubwo ni jyewe, reka nkwereke. Maze aramutanga, aravuga ati impeta y'umwami ni ukwiye kuyambaka, akambikwa igishura, agashyirwa agatemberezwa umujyi wose, bakagenda bavuga ati dore umwami yishimira. Ariko ubwo icyo gihe ndagira ngo ko yari avuye mu rugo iwe, amaze kuvuga ukuntu umwami amwishimiye kandi umwami yamwemereye gukora icyo ashaka cyose ku Bayuda. Maze ngo umugore we n'abandi bari hafi ye n'ibyegera bye, Imana ikurinde abajyanama babi, Imana ikurinde abakugira inama mbi. Baramushuka baramubwira batumva,
dore igihugu gikwiye kugira ngo ugaragare ku mwuko bata ahubwo zamura igiti hariya shinga igiti hariya maze uwo Moridekayi uba ari uheraho umushinge kuri kiriya giti. Umwami amaze kumubwira ibyo byose, amaze kumubaza igikwiye gukorwa, Hamani amaze kumubwira uko bigomba kugenda, yamubwira ukuntu umuntu witwa Hamani yaguye mu kantu. Nawe abaguhagurukiye kukugirira nabi, iki ni igihe Imana ijya kukurwanirira bucece maze bagakorwa n'isoni. Ni igihe Imana ijya kukurwanirira bucece abanzi bawe ikabashyira hasi. Ni igihe Imana ijya kukurwanirira bucece intambara zikabizayo. Tuza intambara n'iz'Uwiteka Imana, shaka Imana. Ndagira ngo mwibutse ngo amasengesho Esiteri na Moridekayi n'Abayuda bakoze, ayo niyo ari mu kubyaha ibi byose, aya niyo ari mu kurwaniza intambara zose. Umwami ahita abwira Hamani ati ibyo byose uko bivuze hatavuyemo na kimwe, nta na kimwe kivuyemo, bari byo ugenda ukorere uriya Moridekayi uri hariya ku irembo. Yibuka ko we yasize ashingiye igiti hariya agomba kumwica, ibintu biramushobera. Umwami ati niko mvuze, bikora utyo nta na kimwe kivuyemo. Oh haleluya! Uwari umwanzi we wari umushinga igiti azi ko agiye kumumanika n'ibyo kumutambagiza umujyi, amuvuga ibigwi, amurata. Ndagira ngo nkubwire ngo iki ni igihe cy'uko abanzi bawe aka kanya bagiye kugucira bugufi, bakaba aribo bagiye kugutambagiza. Cya giti bakumanikiye uyu munsi nibo bakijyaho, cya giti bari baragushingiye bagiye gukorwa n'isoni nibo bakijyaho. Oh haleluya! Maze Hamani akorwa n'isoni, akorera Moridekayi ibyo atakitekereza. Ndagira ngo nkubwire twihuse ngo nawe abanzi bawe Imana iraje kubakugabiza. Abanzi bawe uyu munsi Imana iraje kubakugabiza. Abanzi bawe uyu munsi Imana irabashyira mu biganza byawe. Ngo maze Esiteri akomeza guhakirwa ubwoko bwe. Esiteri nawe ntiyacitse intege, aragenda yegera Imana. Mu gice cyaho cya 7 baratubwira ngo Esiteri ahakirwa ubwoko bwabo, Hamani aramanikwa. Inkuru ndende ni uko umwami na Hamani bazana na Esiteri umwamikazi mu nkera kuri uwo munsi wa 2. Umwami yongera kubaza Esiteri bari mu nkera ati urasaba iki mwamikazi? Esiteri ukagihabwa. Urashaka iki? Naho wansaba umugabane w'igihugu nawuguha. Nuko umwamikazi Esiteri aramusubiza ati niba ngutonyeho nyagasani ukabishimira, ngusabye agahanga kanjye ndetse ukize n'ubwoko bwacu, nicyo nsaba. Kuko njyewe n'ubwoko bwacu twaguzwe ngo twicwe, turimburwe, tumarweho. Iyaba twaraguriwe kuba imbata n'abaja ntacyo mbabuza. Nubwo uwo mwanzi atabasha kuriha umwami ibyaba yishe. Maze umwami Ahasuwerusi abaza umwamikazi Esiteri ati ninde uhangaye kwigira iyo nama kandi ari he? Esiteri aramusubiza ati umwanzi wacu uturenganya n'uyu mugome Hamani. Hamani agirira ubwoba imbere y'umwami n'umwamikazi. Muri ako kanya umwami ahagurukana uburakari, ava mu nkera arasohoka ajya mu murima w'ibwami. Hamani nawe ahagurutswa no gusaba umwamikazi Esiteri agahanga ke, kuko yari abonye ko umwami amara amaze kumugira nabi. Hanyuma umwami agaruka ava mu murima w'ubwami, yinjira mu nzu y'inkera, asanga Hamani yikubise ku gisasiro aho Esiteri yari ari. Umwami aherako aravuga ati mbese agiye no gufatira umwamikazi mu nzu aho ndora? Ijambo rigihinguka mu kanwa k'umwami, Hamani bamupfuka mu maso
maze haribona umwe mu nkone zakoreraga umwami aravuga ati ndetse mu rugo rwa Hamani hashinze igiti kirekire cya mikono 50. Hamani yiteguriye kumanikaho Moridekayi kandi ari we wavuze ibyagiriye umwami neza. Umwami arategeka ati aba ari cyo mumumanikaho. Nuko Hamani bamumanika ku giti yateguriye Moridekayi, maze uburakari bw'umwami buracogora. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire mwene data, izo ntambara zaje icyo giti cyari kikumanika ugiye kukibambaho. Ndagira ngo abakugambaniye, abari inyuma kukugira nabi, abahagaze bashikoye kugira ngo baguhemukire bakugire nabi, uyu munsi Imana imanukiye kugutabara. Ndagira ngo igiye kuvuguruza imigambi yawe yose, igiye kuvuguruza ibyo byose bari bagambiriye kukugirira. Ibyo Hamani yari yagambiriye gukorera Moridekayi, icyo giti yashinze kubambaho Moridekayi, uwo munsi niwe wakibambeho. Uyu munsi nawe shishikara gushaka Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana uyu munsi yiteguye kugutabara, uyu munsi Imana yiteguye kubana nawe, uyu munsi Imana yiteguye kukugira neza. Hari ukunesha kuri mu ruhande rwawe wowe washatse Imana, hari ukunesha kuri mu ruhande rwawe wowe ubabaye aka kanya, hari ukunesha kuri mu ruhande rwawe wowe uhangayitse aka kanya, hari ukunesha kuri mu ruhande rwawe wowe uri mu ntambara zitandukanye aka kanya. Ndakubwira ngo hari ukunesha. Niwambaza Imana izabana nawe kandi izagutsindishiriza. Hari inkuru inezeza cyane y'umwami Yehoshafati. Iyo nkuru turayisanga mu ngoma za kabiri. Ni inkuru ndende. Mu ngoma za kabiri Yehoshafati nawe ngo afatwa n'ubwoba. Abona umurongo wa 13 ere ku murongo wa 13. Haleluya. Ngo nuko abayuda bose bahagarara imbere y'Uwiteka bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru. Ku murongo wa 14 ngo maze umwuka w'Uwiteka aza kuri Yaziyeli mwene Zakariya mwene Benaya mwene Yeyeli mwene Mataniya. Haleluya. Murakomeza ugeze ku murongo wa 15 aravuga ati nimwumve yemwe Bayuda mwese, namwe baturage b'i Yerusalemu, nawe mwami Yehoshafati, uko niko Uwiteka avuze, mwitinya kandi mwe gukurwa imitima n'izo ngabo nyinshi, kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'Imana. Ejo muzazamuke mubatere. Haleluya. Dore bazaramuka ahaterera Hagisisi, muzabasanga aho ni ikiba kirekire cy'ubutayu bw'Yeruweli. Muri iyo ntambara ntimuzagomba kurwana, muzahagarare mwireme inteko gusa, mwirebere agakiza Uwiteka azabaha, yemwe Bayuda n'ab'i Yerusalemu. Mwitinya kandi mwe kwiheba, ejo muzabatere kuko Uwiteka ari kumwe namwe. Amen. Haleluya. Ngo nuko Yehoshafati yumvise izo nkuru yubika amaso hasi, Abayuda bose n'ab'i Yerusalemu bikubita hasi imbere y'Uwiteka baramuramya. Amen. Mu gushaka Imana igitabara. Haleluya. Nawe ndakubwira wowe ubona intambara zikugose, ubona intambara z'uburyo bwinshi imbere yawe, wowe ubona udafite uko bigenza, wowe udafite aho wahera izo ntambara zikurwanya ziguhagurukiye, ukabona ingabo ziguteye ari nyinshi cyane zinakurusha amaboko, ariko Imana iravuganye nawe iti ngo witinya kandi wikurwa ubwoba n'ibyo byurebesha amaso. Ntabwo izo ntambara ari izawe, izo ngabo zikugose ntacyo zizagutwara, wowe ihagararire gusa maze urebe ubutabazi bw'Uwiteka Imana buje kuri wowe. Haleluya. Ndakubwira uyu munsi ngo hari ubutabazi bw'Uwiteka Imana buje kuri wowe, hari ubutabazi bw'Uwiteka Imana buje muri izo ntambara. Iturize, ihagararire, hari ukuboko kw'Imana ugiye kubona aka kanya. Uyu munsi ku itariki 13 nawe hari ubutabazi ugiye kubona. Ndagira ngo nkwibutse ngo ku itariki 13 z'ukwezi kwa 12, icyo gihe niho Abayuda bishe abari babagose n'abanzi babo bose. Icyo gihe niho indirimbo z'umunezero n'ibyishimo zatangiye. Nidukomeza nzabwira ukuntu ku itariki ya 14-15 byaje kujya mu mateka y'Abayuda kugira ngo bijye bihora ari ibihe byo guhora bibuka kandi banezerewe baririmba indirimbo z'amashimwe ko Imana yabanye nabo ikabarwanirira ikabatsindishiriza. Nawe ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi
hari ubutsinzi buje mu ruhande rwawe. Uyu munsi hari icyo Uwiteka Imana agiye gukora. Reka dusome Esiteri igice cya 9 umurongo waho wa mbere n'umurongo wa 2. Uyu munsi itariki ya 13 nawe hari icyo Uwiteka avugana nawe. Uyu mutwe w'amagambo uravuga ngo abayuda bica abanzi babo. Ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, ndagira ngo nawe uyu munsi w'itariki 13 ukwezi kwa 12, uyu munsi nawe hari icyute abanzi bawe baragurukiye, uyu munsi baricwa imbere yawe, uyu munsi baragwa imbere yawe. Ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami bigendaga gusohozwa. Ndagira ngo mbwire cyagihe byari bigiye gusohozwa yuko ibyo birangiye, na cyagiye ku itariki 13 ukwezi kwa 12, igihe byari bigiye gusohozwa ko iby'abayuda birangiye, cyagiye harengeye gusohozwa iteka ry'uko bagiye kwicwa bagashiraho, cyagiye byagaba iteka ryari rigiye gusozwa uwo munsi nyine, kuri iyo tariki, kuri uwo munsi, aka kanya, uyu munsi, kuri iyo tariki 13. Ndagira ngo mbwire ngo nawe uyu munsi hari ikigiye gukorwa ku buzima bwawe, hari icyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe, hari icyo Imana ihagurukiye gukora muri izo ntambara. Ngo ako kanya bigaragara ko itegeko rigiye gucibwa, cyagiye babona ariko byarangiye, icyo gihe n'icyo Imana yamanukiye gukora ibikomeye, icyo gihe ni Imana yamanukiye kwigaragariza no kwitamurura, igaragaza imbaraga zayo. Amen. Ngo icyo gihe, ngo niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiriraho ububasha, ariko birahinduka, abayuda baba ari bo bagira ububasha ku banzi babo. Amen. Ngo nuko abayuda bateranira mu midugudu yabo mu bihugu by'umwami Ahasuwerusi byose, ngo bafate abashakaga kubagirira nabi. Nta muntu wabashaga kubabuza kuko amahanga yose yari yabatinye. Amen. Nawe ndagira umubwire mwene data, icyo gihe ubona ko byarangiye, nta buhungiro, nta kandi uri bunyure, nta kundi uri bugende, uyu ni wo mwanya Uwiteka Imana aje kwigaragarizamo, uyu ni wo mwanya Uwiteka Imana aje gukora ibikomeye ku buzima bwawe, uyu ni wo mwanya Uwiteka Imana aje kugutabara. Ndagira ngo nkubwire ngo nawe uyu munsi haje ijambo ry'Imana rivuga ngo witinya, Uwiteka aje kukurwanirira, Uwiteka aje kugutabara, kandi Uwiteka aje kugukiza abanzi bawe. Icyo usabwa nicyo mu gushaka Imana, ugashaka Imana. Niba waramenye ibyirimo kuba, wamenye amakuru y'ibiri kubaho, wicika intege. Hari igisubizo mu gushaka Imana, hari igisubizo mu kwegera Imana. Ubutabazi bwawe buri mu gushaka Imana. Ikindi numara gushaka Imana, numara kwegera Imana, umva icyo Uwiteka Imana avugana nawe. Tega amatwi icyo Uwiteka Imana avugana nawe. Inzira Uwiteka agiye kunyuzamo agutabara, izo ngizo nizo ugiye guhagararamo. Tega amatwi icyo Uwiteka Imana avugana nawe uyu munsi, kuko hari ubutabazi ugiye kwakira, maze ukora icyo Uwiteka Imana agutegetse. Nurangiza urabona ubutabazi Uwiteka Imana akuzaniye. Imana igamije kukugirira neza. Uyu munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 hamanutse ijambo ry'ihumure. Imana imanukiye kukugirira neza. Imana yiteguye kukugirira neza. Ukurikira ijambo n'uryizera, ukabihagararamo, ukizera Imana, urarangiza uyu mwaka ufite amashimwe. Uratangira umwaka utaha uri mu ndirimbo z'amashimwe, nk'uko iminsi yakurikiyeho yabaye iminsi yo gushima ku bayuda bari bamaze igihe barakuwe umutima n'abanzi babo. Nawe hari ibigiye gushyirwaho iherezo ku buzima bwawe, hari ibigiye gushyirwaho iherezo aka kanya, hari ibigiye gushyirwaho iherezo. Ibyo byose byari byaraguteye ubwoba, ibyo byose byari byaraguhangayikishije, ibyo wabonaga bigiye kuguhitana, ntabwo bikiguhitanye. Hari Imana ije gushyiraho iherezo kuri ibyo byose, maze hagatangira ubuzima bushya ku buzima bwawe, hagatangira ubuzima bw'amashimwe mu mibereho yawe, hagatangira amateka mashya, hagatangira ubuzima bw'ibyishimo n'umunezero. Wari umaze igihe uri mu mubabaro mwinshi, ubabajwe na byinshi bitandukanye, wari umaze igihe uri mu bushomeri n'ubukene bwinshi, Imana ije kubishyiraho iherezo. Izo ntambara si izawe, Imana ije kuzirwanirira. Wowe ufite ikibazo gikomeye n'uburwayi bukomeye cyane, wibazaga ko utazakira, byarangiye, ubabazwa cyane n'umubiri, Imana ibishyizeho iherezo. Wowe ufite ibibazo bitandukanye, uragambanirwa mu buryo butandukanye, urabona ntaho uzanye, urabona nta bwisho,
urabona nta kindi wakora ngo unyure uve muri ubu buzima. Hari Imana mu ijuru, hari Imana mu ijuru, hari Imana yumva gusenga mu ijuru, hari Imana y'imbaraga mu ijuru, hari Imana ishobora byose. Iyo niyo yavuganye nawe uyu munsi, iyo niyo igiye kugukorera ibikomeye uyu munsi. Reka dusenga Imana, dusenga Imana muri aka kanya, dusenga Imana wizeye ko Imana hari icyo igiye gukora ku buzima bwawe. Senga Imana wizeye ko Imana igiye guhindura amateka ku buzima bwawe. Hagiye kubaho itangiriro rishya ku buzima bwawe. Uwiteka Mwami w'abami, Data nyagora ku ngoma, ndabiba ntashidikanya ko uyu ari umwanya urimo gukora ibikomeye. Uyu ni umwanya umanuye ingabo nyinshi kuturwanirira. Uyu ni umwanya umanuye guhindura amateka. Uyu ni umwanya Uwiteka ugiye gukora ibikomeye. Ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, amateka arahinduka. Abari abanzi b'Abayuda uwo munsi bari bizeye ko bagiye kubageraho ububasha, ariko birahinduka. Abayuda bagira ububasha ku banzi babo. Uyu munsi natwe ugira icyo uhindura ku buzima bwawe. Uyu munsi ugira ibyo uhindura Data. Turaguhamagaye ngo ugire ibyo uhindura uyu munsi. Uyu munsi Data ugira ibyo uhindura. Ibyari biduteye ubwoba, ibyari byaraduhangayikisha, ibyari bitubabaje igihe kirekire, ibyo byose Data turabikuzaniye. Tuje imbere yawe, uturwanire kandi utsindishirize. Ngwino ukora ibikomeye, ngwino ukora ibikomeye, ngwino ukora ibikomeye, ngwino ukora ibikomeye mu buzima bwacu. Ngwino uduhindurira amateka mu mibereho yacu. Ngwino ukora ibikomeye mu miryango yacu. Ngwino ukora ibikomeye mu gihugu cyacu. Ngwino ukora ibikomeye, ngwino ukora ibikomeye Data Mana, ngwino uhindura amateka. Turashaka ibihe by'umunezero. Abari abanzi bacu, abari baduhagurukiye aka kanya, Data Mana kuturwanirira. Twabonye bitaga abanyambaraga nkawe, bashyirwa ku giti bari bateguriye Moridekayi. Hari abo tubona baturushije imbaraga mu gihe nk'iki ngiki, tubona mu mibereho yacu no mu bushobozi bwacu ntacyo twakora aho duhagaze hejuru, ariko tuzi ko dufite Imana ishobora byose, Imana itanganya kandi Imana y'imbaraga. Umanukire kuturenganura, umanukire kudutsindishiriza, umanukire kuturengera, umanukire kutugirira neza. Data turasenze ngo ubuntu bwawe butubeho, turasenze ngo imbabazi zawe zitubeho, turasenze ngo kugira neza kwawe kutubeho. Data turagushima ku bw'aka kanya, turagushima ku by'uremye, turagushima Data Mana ku bitangaza bikoretse, turagushima Data ku ntambara nyinshi dutsindikirije, turagushima Data Mana ku barwayi bakize muri aka kanya, turagushima Data ku babonye akazi muri aka kanya, turagushima ku bari barwanyirije mu kazi barimo ariko bakaba babonye promotion, turagushima Data Mana kuri byose umaze gukora muri aka kanya, turagushima Data mwiza. Uturemere ibihe by'umunezero, uturemere ibihe by'ibyishimo, bizamenyekana ko dufite Imana. Igihe wongeye kubarwanirira ngo abanzi babo bifuje kwiyunga nabo kubera ko babonye gukomera kwawe, natwe wongere udukomeze, wongere udushyigikire Data Mana. Ni ukuri ngo umugisha utanga ngo nuki ni ubutunzi, ariko umugisha ukurikiyeho n'icyubahiro, maze birenze ugatanga ubugingo. Udushyigikire Data Mana. Aho twari twaracishijwe hasi, aho twari twarananiriwe, aho ngaho tuzamure. Urwo rwobo twari twarashyizwe, wongere udukure, wongere utuzamurire ibyiringiro, utwuzuza imbaraga, maze dushyigikirwe nawe. Ugendana na buri wese, uba Imana mu ruhande rwa buri wese, uba ari wowe uturwanirira intambara zose, udutsindishirize kandi utuneshereze. Kugira neza kwawe Data Mana bimenyekane kuri mu ruhande rwacu, utubere Imana by'ukuri, natwe tukubere ubwoko. Mu izina risumba andi mazina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye,
amen. Shalom shalom. Imana y'amahoro ibane na mwese. Amen.